ubwira Imana ngo ndashaka gushyika. Ndagira ngo mbatangarize ngo Kristo afite icyo gukora, afite ibyo kukurengeza, ntugire ubwoba, afite uko ari bukugenza, ntugire ubwoba. Ibintu byagucanga bikakuyobera, ibintu bikakubera inzira ebyiri, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uwo twizeye cyo nkundira Yesu ntago ajya asezerera abantu amara masa. Aho abantu batabona igisubizo ahabona igisubizo. Ikundira ye kwibera mu mahema ya ukuri mahema ya wema nimeza ikundira kwibera mu mahema ya we amahema ya wema nimeza aye ikundira kwibera mu mahema ya mahema ya mahema ya wema nimeza mahema ya wema nimeza mahema ya wema nimeza cyane. Hallelujah! Hallelujah! Zamura amaboko yawe hejuru. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko wabanye natwe. Zamura ijwi ryawe ushime Imana. Zamura ijwi ryawe ryo gushimira Imana. Shima Imana uburyo yabanye nawe mu ngendo wakoze. Shima Imana uburyo yabanye nawe mu kazi. Shima Imana uburyo yabanye nawe ku iseta. Iya seta wakoreyeho harabayihombeyeho, ariko iki cyumweru wowe byaciyemo. Shima Imana, shima Imana, shima Imana, shima Imana, shima Imana, wa mubyeyi we shima Imana. Sibuka uburyo iki cyumweru kirangiye. Sibuka uburyo Imana yakurinze. Sibuka uburyo Imana yakurwaniriye. Sibuka uburyo Imana yakuyeho akagamba. Sibuka uburyo Imana yishe imigambi yicakura. Hela bini foreda. Sibuka, sibuka, sibuke. Sibuke, sibuke, sibuke. Sibuka, sibuka, sibuke. Sibuke, sibuke. Sibuka ko bagiye mu bitaro. Konge kwibuka ko baturindiye abana. Konge kwibuka ko waturinze mwami. Reka amashimwe aba yawe. Reka amashimwe aba yawe papa. Reka dusubire mwa yamagambo vuga ngo mwami Yesu. Mwami Yesu. Bivuga n'imbaraga vuga ngo mwami Yesu. Mwami Yesu. Ndagushimiye ko wabanye nanjye. Ndagushimiye ko wabanye nanjye. Kuba nkiriho n'ubuntu bwawe. Kuba nkiriho n'ubuntu bwawe. Kuba nkiriho n'imbabazi zawe. Kuba nkiriho n'imbabazi zawe. Hari benshi bapfuye. Hari benshi bapfuye. Hari benshi babaye nabi. Hari benshi babaye nabi. Ariko warandinze. Ariko warandinze. Uzamuriye amaboko. Uzamuriye amaboko. Na mama ishimwe ryawe. Na mama ishimwe ryawe. Kuri Imana ishobora byose. Imana ishobora byose. Uyu mugoroba nyemerera igitambo cyanje ucemere. Ntabwo ndi kubumva b'imbere vuga ngo igitambo cyanje ucemere. Ibyampigaga reka bita agaciro. Ibyangenzaga reka bifate ubusa. Ndacyishinganisha mu mbaraga zawe Yesu. Amaraso yawe n'abane nanjye. Amaraso yawe n'abane nanjye. Aho ntago
nagutunganiye unyuhagira unyeze unyishimire uyu mugoroba undemera ndi mashimwe kuko uri Imana ishobora byose. Iki cyumweru tugiye kwinjiramo kizaba icyumweru cy'umugisha, kizaba icyumweru cy'uburumbuke. Uzabane nanjye kurushaho muri gahunda zose, uzabona ukuboko kwawe. Zabona ukuboko kwawe mu izina rya Yesu. Amen. Komera Imana mashi. Amen. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Nezejwe n'Imana guhagarara imbere y'ubwoko bungana gutya. Imana ihabwe icyubahiro. Hallelujah. Amazina yanjye bwite nitwa Umunyurwa Mukamana Jackie. Ndi umubyeyi w'abana batatu n'umutware. Nje nturutse Gikondo, nahamagawe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Haleluya! Imana ishimwe yuko yongeye kuduha uyu munsi mwiza w'igiciro, ari nayo mpamvu tugiye kuganiraho gatoya iby'Imana yambwiye ko tuganira. Imana ishimwe cyane. Nje fungura, ariko haruza gufungura inzugi zose inyuma yanjye, ariwe mushumba. Imana ishimwe cyane. Ubwo rero gufungura ntago bitinda, ngiye gushyiramo urufunguzo uri bufungure ibyumba byose, araharara inyuma yanjye. Imana ishimwe cyane. Natinze rero, reka tujye mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Muri Yohana ibice byaho bitanu ku murongo waho ibice bitandatu umurongo waho wa gatanu n'uwa gatandatu, turaza n'imbere ku bice bine ku murongo waho wa 32. Reka duhere rero hano mu bice bitandatu. Urahehe ibyo kurya ngo aba bantu babone ibyo kurya. Icyatumye amubaza atyo yagira ngo amugerageze, ubwe yarazi icyo ari bukore. Nimwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Reka dusome nanone imbere gato yurenze ukuyeho urupapuro rumwe mu bice bine ku murongo waho wa 32. Turahasanga ijambo rivuga ngo arababwira ati fite ibyo kurya mutazi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo Yesu arababwira ati fite ibyo kurya mutazi. Ariko twahereye hari ijambo rikomeye cyane ngo ni igihe abantu bari abiyeshi cyane baje imbere ya Yesu. Haleluya. Ngo biriwe imbere ya Yesu umunsi wose, ngo bigeze nimugoroba abaza umwe mu bigishwa be witwa Filipo. Haleluya. Uyu yari umwigishwa we, yari yaramwigishije imirimo n'ibitangaza yakoraga Filipo yabaga bizi. Ngarangije rero amuhindukirira kumubaza. Haleluya. Hari igihe Yesu ajya tubaza ashaka no kutugerageza, agira ngo apime ikigero ugezeho mu buryo cyangwa se mu myaka umaze umukurikira. Haleluya. Ngo nuko rero mu bigishwa bose 12 ahindukirira uwitwa Filipo, aramubwira ngo yewe Filipo we, kaba abantu mbona ari benshi kandi nta biryo byo kurya babonye uretse iby'umwuka, ariko bakeneye n'iby'umubiri. Haleluya. Amubaza ngo turakura hehe ibyo kurya ngo tugaburire aba bantu. Haleluya. Yaramubajije ikibazo gikomeye. Ngo nuko Filipo we ajya mu mubiri ntiyajya mu mwuka. Ndagira ngo nkubwire ngo ujye utekereza neza kuri ibi bintu bya Kristo. Haleluya. Ubitekerezeho kuko wabazwa n'ikibazo mu gihe runaka cyangwa se ukanageragezwa mu gihe runaka, kuko ajya akora uko ashaka nk'uko abyumva cyangwa akakubaza uko abishaka. Haleluya. Rero ngamubaza ikibazo mu bantu bose bari aho, aramubaza ngo mbese turakura hehe ibyo kurya ngo tugaburire aba bantu. Haleluya. Sinza kubajije icyo wasubiza bitewe n'uburyo utindanye na Yesu, ariko wari ukwiye kwicara mu nzu y'Imana, wari ukwiye kubahera h'Imana, wari ukwiye kugera
ishimwe. Hallelujah. Ngo Filipa ryindimi Imani turinde. Filipa buri cyo gusubiza Imani dutabare. Nuka buri cyo subiza warabaye mu nzu y'Imana. Nuka buri cyo subiza warabonye imirimo y'Imana. Imani ishimwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngo nuko Filipa aravuga ngo nukuri turi hafi y'inyanja nta n'urugo ruhari nta na patike zihari nta n'ikintu mbona gihari ariko icyari gitumye Yesu amubaza kwari ukugira ngo avuge ngo n'iyi micanga yavamo umuceri n'ibi bintu runaka byavamo ibyo kurya abantu bakarya ariko Filipo kuko atarashyitse neza haleluya ngo nubwo yari umwe mu bigishwa ba Kristo ntago yari bwashyike uyu munsi ubwira Imana ngo ndashaka gushyika haleluya Imana itugirire neza ngaramubwira ngo nukuri icyo nge nabona icyo nasubiza abantu niki nuko wasezerera abantu bagataha bakajya mu midugudu yabo no mu birorero byabo kuko ahangaha ntabyo kurya bihari ariko hari irindi jambo twasomye rivuga ngo Yesu afite ibyo kurya abantu batazi iryo jambo yari yararibwiwe ariko ako kanya ntiyaryibuka biradusaba kubika ijambo rya Kristo mu mitima yacu haleluya ngo yibagirwe ibyo byose harangije aravuga ngo sezerera abantu bagende icyo si cyo gisubizo Kristo gushakamo harandi magambo yuko wabanye nawe wasubiza mana ishimwe haleluya icyamukagira ijambo ryo gusubiza Yesu kandi ukamenya neza yuko uwo mubana afite byose haleluya ukamufata nk'inyembaraga ukamufata nk'umutsinzi ukamufata nk'ushoboye ukazamura kwizera kwawe Imana ishimwe cyane haleluya Imana ishimwe cyane ngo nuko icyatumye amubaza atyo kwari ukugira ngo amugerageze ubwe yari afite icyo gukora ndagira ngo mbatangarize ngo Kristo afite icyo gukora kuri iri teraniro Imana ishimwe cyane afite ibyo kukurengeza ntugire ubwoba afite uko ari bukugenza ntugire ubwoba nawe ufite umutima uhagaze Yesu afite icyo gukora Imana ishimwe cyane nubwo uri umunyantege nke cyangwa se nta n'ibirenze ufite ariko Yesu afite icyo kugukoraho kubera wateye intambwe ukagera hano ndagira ngo nkubwire ngo Yesu afite icyo gukora kandi afite ibyo kurya abantu batazi hari stock iri ahantu ku ruhande afite ibyo kuguhembuza afite ibyo kukurengera Imana ishimwe njenya haleluya Yesu afite ibyo kurya abantu batazi kandi ubwe azi icyo gukora Imana ishimwe cyane nubwo yabaye kugeragejeho gato nubwo yakwasikinze ikibazo ariko Kristo afite icyo gukora ku buzima bwawe ibintu byagucanga bikakuyobera ibintu bikakubera inzira ebyiri ariko ndagira ngo nkubwire ngo duwa twizeye uwa turi imbere ya masaha afite icyo gukora Imana ishimwe cyane nababwiye ngo ni urufunguzo nateguraga umutima wawe no kugira ngo wiringire ishobora byose ifite icyo gukora nubwo abantu bagusezerera bakavuga ngo genda nkuko Filipo yabivuze ngo bohereze bajye mu midugudu yabo bajye mu birorero byabo ariko Yesu we ngo yari afite icyo gukora ngo abumvise neza iri jambo bizera neza yuko Yesu afite icyo gukora kandi Yesu Kristo na nisa agifite ibyo kurya abantu batazi yakurengeza wahaguruka tugasenga Imana wahaguruka kubwira ijambo wahaguruka Yesu afite ibyo kukurengeza Yesu afite ibyo kurya abantu batazi Yesu afite icyo kugukora kuri uyu mugoroba Yesu azi kurema imitima Yesu azi kuyomora ijambo ry'Imana muri Zaburi rirambwira ngo niwe ufuka inguma z'imibabaro yacu nawe ufite akantu ko kugufukira nawe ufite utwo dutambara two gufuka ahubwo Kristo wenyine wubizi byose afite icyo gukora kuri wowe kuri ibyo byananiranye afite icyo gukora kuri ubwo burwayi afite icyo gukora kuri aya modena afite icyo gukora ku kintu cyose agifitiye igisubizo reka dusenge Imana nababwiye ngo nta gutinda amuri iri teraniro menyeshejwe yuko umwami ndimba
gukora afite cyo gukora kandi afite ibyo kurya abantu batazi imiryango itazi abo duturanye batazi Imana ishimwa cyane Yesu afite cyo gukora reka dusenga Imana wizere mu mutima wawe umuhamagare haleluya kugira ngo mubafungurirwa kugira ngo mubakira mubari bugaburirwe nawe uza ku mwanya wa mbere kuko afite ibyo kurya kuri buri wese kandi rwose ntaga yobe wibyawe afite icyo gukora Imana ishimwe cyane reka dusenge uruwiteka Imana yacu Imana y'ubutware Elohimu El Shaddai kuri uyu munsi aya masaha dushimye imbaraga zawe dushimye intsinzi yawe dushimye ubushobozi bwawe dushimye yuko ukiriho kandi ugikora imirimo n'ibitangaza ni nayo mpamvu muri nateraniro tuguhamagaye kugira ngo uzuganze kugira ngo uzowitegereze imitima yacu kugira ngo uturengere erega ni wowe twizeyeho uburengezi ni wowe twizeyeho ubutabazi ni wowe twizeyeho intsinzi nyemerera rero muri iri teraniro ubwoko bwawe buhaguruke imbere y'amaso yawe bukubwira ngo ni wowe ufite icyo gukora ku zaburi wese kuhazanye icyifuzo kufite ibintu byananiranye ni wowe ufite icyo kubikoraho ndakwinginze rero imitima yacu uyihe kumva no kumvira kandi imitima yacu rushe kugumya kuyitegura n'izina rya Yesu rambe ryawe rigaragare kandi umutuzo n'umutekano byawe bigaragare mwami muri amateraniro mwuka wera w'imana teza sewe mana ibari yiganza n'izina rya Yesu cyo duheshe n'imbaraga z'umwijima itavuga imana ibyivanga turananije imigabo n'imigambi y'abadayimoni n'izina rya Yesu ngwino twiharire utwikomereze kuko twaje imbere yawe kandi imbere yawe hari intsinzi tubisabye twizeye imana ihoraho n'izina rya Yesu Kristo urakarama amen azicyari bukore hindukirira umuntu umubwire ngo Yesu azicyari bukore mu kibazo cyawe Yesu azicyari bukore kubwo ikibazo cyawe nubwo ubona nta nzira ariko Yesu afite inzira kandi cyo nkundira Yesu ntago ajya asezerera abantu amara masa aha abantu batabona igisubizo habona igisubizo aha abantu batabona inzira habona inzira aha abantu batabona uburyo wahabona uburyo tumwongera amashiyo kabza uyu mugabo ndumva nongeye kumwemera amen haleluya hayiwe nkuru mugabo nange ndakwemera haleluya mugabo nange ndakwemera mugabo nange mana we nkuru mugabo nange ndakwemera mugabo nange mana yanjye mugabo nange ndakwemera mugabo nange isaho mugabo nange ndakwemera mugabo nange ndamwemera